ndagusuhuza wowe ubana natwe umunsi ku munsi. Ndakwifuriza umugisha w'Imana, amahoro n'amahirwe bituruka ku Mwami Imana. Uwiteka Imana aze kubana nawe, kandi malayika w'Imana akugote akuzenguruke. Uyu munsi rero ngarutse ngusuhuza nkubwira ngo ni mwene so Pastor Nishimiye, mwinginga amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze kubana nawe, kandi imbabazi zikomeye z'Imana zize kukugota no kuzenguruka mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro rero n'urukundo rw'Uwiteka rusugire rusagambe ku buzima bwawe iteka ryose. Nkwifuriza umugisha igihe cyose ngiye kuri kamera, nkubwira ngo amahoro y'Imana n'umugisha w'Uwiteka bikugote kandi bikuzenguruke. Birashoboka rero ko waba ubabaye cyangwa se ufite agahinda, ufite intimba, ariko reka nkubwire ngo Kristo Yesu ni umwami w'abami, kandi Kristo Yesu ni umutabazi, ni umukiza wacu bwite. Imana rero y'amahoro iguhe umugisha kandi ikugire neza. Reka narakomeza, reka nkubwire ngo kora subscribe. Kora subscribe bisaba bitwara nibura amasegonda abiri. Reka nyaguhe rimwe kabiri nize ko amaze gukoraho, kandi Imana iguhe umugisha. Kora na like, Imana iguhe umugisha muri komantere. Ndashaka ngo uyu munsi uze kwandika, ndashaka kukubwira ibintu bigera nko muri umunani bikwereka ko waba uboshye. Birashoboka ko waba uboshye utabizi, ariko nicyo cyatumye uyu munsi ngaruka kugira ngo nkubwire ibi bintu bigera nibura umunani. Ni byinshi ariko nibura nk'umunani. Ibi bintu umunani uhite ubimenya neza, hanyuma urakora iki? Biraza gufata igihe cyo gusenga no kwinginga kugira ngo malayika w'Imana agukoreho imbaraga z'Imana zize kukubohora. Birashoboka, birashoboka ko waba utuye mu bintu utabizi, utazi ibyakubayeho, utazi n'icyo uzira, utazi n'ibyo wabayemo, ariko uyu munsi hari umugambi w'Imana. Niyo mpamvu rero Imana yamaye aka kanya kugira ngo nze mbikubwire, hanyuma uze gufata icyemezo cyo gusenga. Nta kindi uri buze gukora kuko nta muganga wapfa kubivura. Ibi ngibi kwa muganga niba bivura, nta mupfumu bivura. Ubwo umupfumu kenshi ugiye ku mupfumu ahubwo arushaho kukuzinga no kukuzirika, akaguhambira, akakudadira. Ariko malayika w'Imana arahari kugira ngo ukorerwe deliverance. Imana ikugire neza kandi Imana ikwiteho. Birashoboka ko kenshi uhura n'ibibazo, ugahura n'intambara, ariko ntushobore gusobanukirwa, ntushobore kumenya impamvu n'intandaro yabyo n'icyabiteye, ariko burya haba hari ikintu cyihishe inyuma yabyo. Ibyo bintu byose biba bifite ikintu kibyihishe inyuma. Usabwe iki rero? Usabwe kwinginga Imana no gusenga, kuko buriya mu gusenga harimo imbaraga z'Imana, buriya mu gusenga harimo ubutware bw'Imana. Birashoboka ko waba uboshye ikintu ukakigendana imyaka n'imyaka, ushobora kugishakana, ushobora ukakibyariraho, byanashoboka pe ukamara imyaka n'imyaniko utabizi. Ukamara imyaka n'imyaniko utabizi. Ndabwo urugero rumwe, uzasanga nk'umuntu atuye muri etaje mu nzu ya kabiri cyangwa ya gatatu hejuru, afitemo ibyumba, afite amatoilette, ariko araboshye. Ugasanga buri munsi ahora yiganyira, ahora utamenya ibyo ari byo, ugasanga ni ibintu biri aho. Ndashaka kukubwira ko iyo uboshye ntabwo bitinya ikintu icyo ari cyose, ntabwo bitinya baze. Ushobora kwambara baze y'ibihumbi 300 ariko ukayambarira hejuru y'uwo muvumo, y'iyo karande. Karande rero iwanyu ugasanga iracyakuboshye, ugasanga iracyakuriho, ibyo byose ugasanga rero wari uzi ko uyu muvumo cyangwa se waboshwe gutya ubitegana indege ukabijyana muri Amerika cyangwa muri Canada ugaturana nabyo. Icya mbere ni uko umuvumo cyangwa se ukukuba cyangwa igikarande iyo igeze ku kibuga cy'indege ntabwo bayipima, ntabwo bayipima simugo, nta nubwo bayisaka. Urumva, basaka ibikapu byawe, bagasaka imikandara ukayikuramo, karande ntabwo uyikuramo, ntabwo urayigendana ibirimo imbere, ukayambukana, ukayikenyereraho, ukayambaraho urukweto rwiza, ukayambaraho ingozi, ukayambaraho baze, ukayambariraho, ukayiturana mu nzu, umva, ukagendana mu modoka, ariko uboshwe imyaka n'imyaniko. Ibyo byose rero kenshi ntunabimenye, ntumenye n'icyo ari cyo, ntumenye n'icyabiteye. Ariko uyu munsi
mu bintu byinshi reka mvugemo nibura nk'ibintu nk'umunani nta nubwo ndibuze gutinda uyu munsi ahubwo nashaka kukubwira ngo iki kintu ugisobanukirwe neza hanyuma uraza kumenya uwo mu Rwanda uwo ari we umenye n'uko urwana keshi kuko ari gihe ibintu bikubaho ariko nusobanukirwe ibyakubayeho ikintu cya mbere nukugirira neza abantu ariko wowe ukabura kugirira neza iteka ryose iki nicyo kintu cya mbere kizakwereka ko ubushye guhora ugirira abantu neza inezo bagiriye ariko wowe wagira mu maji ukabara n'umuntu n'umuhamagara kujya ngo azakugirire neza ahubwo nawe wagiriye neza beshi bakakuvaho abandi bakaguhunga ahantu rero bizagusaba iki bizagusaba gufata umwanya wo gusenga no kwinginga uwiteka kugira ngo umugambi w'Imana ukuzeho iki ni ikimenyetso gikomeye ni igihamya kikwereka ko uboshye ufite imbaraga zakuboshye imbaraga za karandi imbaraga za satani n'abadayimoni aha hantu rero niba ibintu bikubaho ewa ukeneye deliverance kabisa ibi bintu niba bijya bikubaho icyo se cyambere icya kabiri n'insinzwe guhora utsindwa mu bintu byose iyo bavuze gutsindwa ushobora kumbwira ngo ni ishuri wenda wigamo cyangwa se bavuga insinzwe bavuga gutsindwa kuva wenda ati se ko ngiye nari umunyeshuri ko ngiyewe ntagiye gukorera permis ko ngiyewe na ibyo nabyo nibyo no mwishuri rega gutsindwa nabwo nacyo ni kimwe se nago wize nk'abandi gutsindwa rero mvuze muri en general watsindwa no mwishuri nibyo watsindwa na buri kimwe cyose ugahurutsindwa uko giye gukora ugahurutsindwa uzamenye ko uboshye mu buryo bukomeye ikindi kibitsi zabikwereka mu gutsindwa ni igihe cyose ugerageje gukora ikintu cyose ugerageje gukora watangiye kugikora ngo giperforming kigahita cyanga kigahita gipfa ugasanga kirapfuye ugasanga ikintu cyose ugerageje gucuruza mu kandi kanyu urahombye kandi wacururije n'abandi niho wacururije ibyo waranguye n'ibyo abandi baranguye ibyo bintu byose ugahora utsindwa ugahora nta kintu na kimwe ugeraho cy'iterambere ugahora mbese ugahora mu manza aganya wubatse inzu mu kandi kanya inzu iragiye mbese ibintu byose iteka ryose uhora mu ntsinzwe gusa uhora mu ntsinzwe urushako rwawe ruranze washaka mu kanya bikabiranze ugatsindwa mu rushako ugatsindwa mu rukundo ugatsindwa mu bintu byari byo byose ibintu byose uzabona uri gutsindwamo aho hantu uzamenye neza ko ahantu ubushye none se kubera iki abandi bakunda bakazamara n'imyaka n'imyaniko kubera iki se wowe bikubaho mu kanya gato mu manza aganya ibyo bintu uzabitekerezeho urebe uko byakugira ubwo mvuze muri make nawe uhite ureba bya bintu byose wagerageje gukora bya bintu byose wapanze ukabona byose biranze ukabona bigenda bikwangira uzahite umenya neza iki kintu uko kikuriho uyu ni umudayimoni mubi ni umudayimoni ukuboshye ni umudayimoni w'uruzingo reka nkubwire ibintu birakomeye birakomeye ugatinda kubyara warashatse ibi bintu uzamenye ko uzinzwe bigusaba rero iki biragusaba deliverance ibi ni ibintu bimaze iminsi ndi guhishurirwa kugira ngo dufate igihe cyo gufata umwanya wo gusengera abantu atari bya bindi byo kuza ngo dusenge muri rusange ahubwo bikaba ngombwa ko usengerwa kugira ngo Imana ikugire neza kandi Imana ikubohore mu nsinzwe rero nari mvuzemo bikeya ariko nawe hitumenye ibyo watsinzwemo ibyo wagerageje gukora byose bikanga ibintu byose wagerageje guperformingamo bikananirana iyo ni imbaraga rero ikomeye y'umwijima n'imbaraga y'umwanzi satani yaguteye mu buryo bwo kubaho mu buryo bukomeye kugira ngo ahore akonetralize ku buzima bwawe icyo se cya gatatu icyo cyari cya kabiri icya gatatu nakuyemo kubura amahirwe uyareba mu gihe cyose uzabura amahirwe uyareba uzamenye neza kuboshye amahirwe uyareba mu gihe amahirwe kubura amahirwe uyareba ni iki nshatse kuvuga ni cyagiye ugiye gusingira ikintu wanakibonye ukabona kiri hafi yawe ukabona kiri bugufi yawe ukabona rwose byanarangiye kugifataho ariko mu kanya nko guhumbya ukagishaka neza gahunda yose igahita ipfa yireba
pe ugahita upfireba wari ugiye gusengera ikintu wari ugiye kugifata hari wajya mu kanya gatoya ayo mahirwe akayoyoka uyareba wari ufite fiance mu kandi kanya fiance akakwanga wari ufite uwo gukundaga mu kandi ka telefone akanayiboroka ayo ni amahirwe wari ugiye kubona ni amahirwe wari ugiye kubyara umaze igihe kitabyara indi kabivuyemo ayo mahirwe ubura mu kanya gatoya kamanza ganye kamanza ganye ayo mahirwe wari ugiye kubona wa mugisha wari ugiye kwakira mu kanya gatoya mu kanya kamanza ganya wajya kubona ukabona biranze uzamenye neza ko icyo kintu uboshye mu buryo bukomeye angaha mushobora kumbaza ngo se ko twamaze gukizwa ntago turi muri Kristo Yesu kuko biya yavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abaye icyaremwe gishya ngo ibya kera biba byashize reka rero umubwire angaha ibyo twakijijwe ibyaha byo twamaze kubikizwa Imana itugira neza ariko ari karande y'urudacya mu buryo bukomeye igenda ikurikirana umuntu mu buryo buteye ubwo iyo ngire isabwa iki isabwa gusenga amasengesho yo kugira ngo Imana ikubohore mu buryo bukomeye Imana rero ikomeze ikugire neza icyakane kizakwereka ko uboshye mu buryo bukomeye n'agahinda keshi gorugira agahinda keshi agahinda noneho gakabije mu buryo bukomeye cyane akagahinda gakabije utazi cyakazanye ukaba wabyutse neza ariko mukanya ukaba ugize agahinda ukaba uguwe neza mukari kanyu ukaba ugize agahinda ka gahinda utazi naho gaturuka ka gahinda gahora kakwica ka gahinda gahora kakubangamira icyo gihe uzamenye neza ko uboshye mu buryo bukomeye ukeneye imbaraga zikubohora ukeneye amasengesho yo kugira ngo marayika w'Imana akubohore Imana rero iguha umugisha ubwo ndi kuvuga muri make ubusobanuro burambuye twazabugirana mu gihe dusenze twinginga Imana kugira ngo Imana ikugire neza bikaba ngombwa ko abantu baganira noneho tugasenga ya masengesho yo kubohoka hanyuma icya gatanu kikwereka ko uboshye ni ikintu cyo kitoroshye ni ikintu kitoroshye kubona nibura umuntu wo mu muryango w'iwanyu nta muntu n'umwe wabona wasumba ugahora gusa uraho ugahora gusa mbese ibintu ahubwo ibyo ukoze byose bigenda biyoyoka ubona bigenda biyoyoka uguze inzu mu kandi kanya inzu iragiye uguze imodoka mu kandi kanya imodoka uranayigurishije cyangwa se iranahirimye ivuyeho burundu aha hantu rero cyaje ujya gusingira ikintu kugira ngo utere imbere ukajya kubona ukabona usubiye hasi ibi bintu niba bijya bikubaho ukabona bikubayeho reka nkubwire muvandimwe ni ikimenyetso gikomeye cyane uraboshye mu buryo buteye ubwoba mu buryo bukomeye ahubwo bizagusaba ko umuntu afata umwanya wo kugira ngo yinginge Imana yo kugira ngo mareka w'Imana akubohore mareka w'Imana akugenderere rero iki kintu ni ikintu kitoroshye ku buzima bwawe ni ikintu gikomeye mu buryo buteye ubwoba ariko ari umugambi w'Imana kugira ngo Imana ikubohore mu izina rya Yesu. Icya gatandatu guhora wumva inkuru mbi. Guhora wumva inkuru mbi gusa. Iki kintu kuki udahora wumva inkuru nziza? Nta kwezi nta mwaka washyira utumvise inkuru mbi. Yavuze inkuru mbi. Inkuru mbi ni izihe? Urugero. Inkuru mbi si ukumva wenda ngo byanjye inkuru mbi ni uguhora mu matwi yawe wumva reka nk'urugero mu muryango wacu wa wanyu barwanye muryango wanyu baraguhamagara induru zabaye induru ibintu nk'ibyo by'inkuru mbi ninde wapfuye ni mu muryango w'iwanyu ninde warwaye ni mu muryango w'iwanyu ninde wakoze accident ni mu muryango w'iwanyu ninde watandukanye ni umuryango w'iwanyu ninde wakoze divorce ni umuryango ibintu nk'ibyo ninde watsinzwe mu muryango w'iwanyu urumva ugahora abana bawe baraho bakakunanira urukumva iyo ni inkuru mbi abana bakakunanira
ugahora ni ibintu bikomeye biraho gusa byitesha mutwe ku buzima bwawe. None se kankubaze abana wabyaye wakwivuza ko bahinduka abanw'uburumogi bagahinduka abanywi b'inzoga bagasinda bakaba nk'uturara, nta muntu n'umwe ubyifuza, nta mubyeyi n'umwe ubyifuza. Izo ni inkuru mbi rwose, si umwe si babiri, abana bose bahorana muri ibyo bibazo. Rero aha hantu uzamenye neza ko uboshye mu buryo bukomeye. Bizagusaba gufata umwanya cyane wo gusenga kugira ngo Imana ikugirire neza. Iya karindwi ni ukugira indwara zitunguranye. Urumva? Indwara zitunguranye kandi noneho zikaba indwara zirandaranda. Indwara zirandaranda, izo ndwara zitunguranye buri munsi ninde warwaye, ni wowe buri munsi ninde warwaye, n'abana bawe buri munsi waheze hasi, na munsi n'umwe uhora udafite icyo gishika. Rimwe na rimwe abana bigatuma utabaho umudendezo, cyangwa nawe ubwawe utigira umudendezo, ugahora ufite ubwo bwoba, ndarwaye mu kandi kanya, ukumva umubiri wawe indwara zimeze nk'iza karande, zimwe za ndwara ziri ireditere, za ndwara zirandaranda. Ibyo bintu uzamenye neza ko iyo karande yose kazi ikwiboshyeho, uzamenye ko iki kintu ari ikintu gikomeye ku buzima bwawe, ko ari ugufata umwanya munini cyane wo gusenga no kwinginga Imana kugira ngo marayika w'Imana akugirire neza kandi agukoreho. Rero uzatangire witegure kugira ngo winginge Imana ikubohore mu buryo bukomeye. Urukumva kurwara izo ndwara z'imitima, kurwara izo ndwara z'amarozi, ugahora urwaye buri munsi wa none, wari muzima ku mugoroba, mu gitondo ubyutse urwara za diabetes, za kanseri, ni indwara zirandaranda, ni indwara zo mu miryango, ni indwara zigukururukaho. Uraboshye nshuti yanjye, uraboshye. Izo ndwara urukumva za hasima zigafata abana bawe, za sinezite, abana baba batavuga batagenda. Urumva izo ni indwara za karande, iyo ngiyo wanyu baterekeraga mu miryango, iyo ngiyo. Ibyo bintu rero bikugeraho, uzamenye ko ibintu nabikubwiye ni ugufata. Niba binakuriho ubyandike muri komantere, dufate umwanya wo kwinginga no gusenga Imana kugira ngo Imana ikugirire neza. Iya nyuma wenda nakuyemo za munani, gutinda gushaka. Uri umuhungu, uri umukobwa, ugatinda gushaka. Reka nkubwire muvandi, uraboshye. Ese wowe ugize imyaka 30, 40, 50, ukagira imyaka 35, ukagira imyaka 40, uri umukobwa, uri umuhungu, si wabuze n'aburambagiza warababonye? Ese si wabuze n'abakurambagiza baraje abandi baragenda, urategereza ko bagaruka kukubwire, ugira ngo hari ikindi? Uraboshye mu buryo bukomeye. Bigusaba rero gufata umwanya wo kwinginga no gusenga Imana kugira ngo marayika w'Imana akubohore, imbaraga z'Imana zikubohore, ubuntu bw'Imana bukubohore, kwera ku Uwiteka no gucyarwa kw'Imana kuze ku buzima bwa, kugira ngo ikiganza gikomeye cy'Imana kigukoreho mu izina rya Yesu Kristo. Imana rero iguhe umugisha, kandi marayika w'Imana akundindire uyu munsi wa none. Ngiye gusenga isengesho ritoya gusa, ariko wandike muri komantere ibyakubayeho byose ubishyiremo. Ariko ndabizi neza ko hejuru y'ibi byose hari imbaraga z'Imana, hari ubutware bw'Imana, hari Imana ishobora byose, hari Imana iterura, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zikiza, hari imbaraga zibeshaho, hari uburinzi bukomeye bw'Imana kugira ngo ikiganza gikomeye cy'Uwiteka kize kukugota, kandi umugisha w'Imana uguhire mu izina rya Yesu Kristo. Ubyandike muri komenti. Hanyuma niba ngombwa uze kuduhamagara tugusengera Imana. Ndabizi neza ko umugisha w'Imana uri kuri twe, kandi ikiganza gikomeye kikuriho mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Imana ishobora byose, Uwiteka Imana ikiranuka, ndagushimiye ko wabanye natwe muri ikiganiro. Ndinginga umuntu wese wamaze kucyumva, wari uboshye umubohore, wari umerewe nabi umugire neza, kandi imbaraga zikomeze Imana zikomeze kumuzaho no kumurwanirira no kumwitaho cyane, ineza yawe imuzenguruke byose. Musabye mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen.